icyumweru cyiza cyumweru cyo guhimbaza imana icyumweru cyo gushima imana kubwo guturinda kubwo iminsi tumaze twese ariko imunsi kaba ikiturinze hano rero nkuko bisanzwe ndi kumwe na Chubak umuhanzi w'indirimbo zo guhimbaza imana mu njyana ya jazz ndetse no mu njyana z'abanyafurika Chubak ni umuntu umenyereye benshi bazi Chubak ni bakoze benshi baranzi ubuntu bw'Imana so kuri uyu munsi rero turi kuganira cyane cyane aho tugiye kwibanda ku ndirimbo ya Chubak yitwa Vumilia yego ndirimbo Vumilia n'indirimbo nakoze yashize igihe gitoya ariko narayanditse kera kuva nayanditse ya ndirimbo hashize niba imyaka 8 cyangwa 7 Imana yampaye iyo inspiration andi mu rugo biraza tu ndashimira Imana cyane kubera yarayimpaye mu bihe bigoye nari nzimo mbona kuyandika Chubak indirimbo Vumilia nge ntago ari ubwa mbere ntabwo nishyashya mu matwi yanjye kubera iki wongiye kwisubiramo nisubiyemo kuko ubonye ukuntu nayibonye byari ibintu bidasanzwe kuko nandi mu bibazo byinshi nandi mu rugo nicaye ndi kwibaza biragenda gute nkumva ibintu ndi gucamo wenda hari unzi muntu ugomba ushobora kuba arimo kubicamo nkavuga reka nsore ino ndirimbo niba njyewe imfasha imana ishobora gufasha n'undi muntu noneho mpitamo kuyisohora ewa mbona abantu benshi barayikunze cyane ifasha imitima y'abantu benshi cyane Chubak indirimbo yawe Vumilia mu magambo make ya mu kinyarwanda kuko ndakeka iri mu giswahili magambo make ya cyane ni iravuga ibiki iravuga ihangane onda ushobora kuba uri gucamo ibibazo bitandukanye hari umuntu ushobora kuba agwaye promesse ngo uri umuhamagare ukamuhamagara ukumva simwe yarafunze indi message aravuga ihangane nta muntu uvuka ngo atangire kugenda nta muntu ubiba ngo atangire gusarura ihangane byose urimo gucamo imana irimo kubireba kandi indi message aravuga ngo nubwo ijoro ryabaye rirerire sinzi ukuntu bavuga usiku nta joro ridaca ya niyo message irimo gupartira nyuma Chubak urumwe mu bahanzi bamaze imyaka myinshi uririmba muri gospel ibyo byose ufite imishinga myinshi wakoze byinshi kuri ubu ikintu ushyize imbere cyane mu buhanzi bwawe bwa gospel ni iki ni ibintu byinshi ariko ikintu cy'ingenzi cyane no kuzamura ubwami bw'Imana biciye mu mpano nkora ya music icyo kintu ndagikunda cyane ko mba numva ni ikintu kiri muri njyewe cyane kuzamura royaume y'Imana biciye mu njyana ya jazz cyangwa mu kuririmbira Imana ikindi mba numva nakora mbishoboye no kuzamura abantu bafite talent ngakorana nabo bakamenya kuririmba cyangwa gucuranga ikindi nyine ni kuzamura gospel jazz ikagera kure ikamenyekana ku rwego rw'isi tukaririmbira imana mu njyana ya jazz tukaririmbira imana muri music iryoshe music ifite ubuhanga ku imana nari umuhanga nate tugomba kwiha ibintu byiza dushoboye kuri wowe nk'umuhanzi wiyemeje kuririmba jazz wumva ari ikintu cyoroshye cyangwa se kizakorohera ku buryo ushobora kubasha kuririmba mu njyana ya jazz wenyine ndakeka ko ari wowe ukunze kuba kuririmba jazz ndetse unabikora urabona uru rugendo ruzakorera Chubak afet nago byoroshye cyane ariko birashoboka kuko iyo imana ishize ikintu muri wowe niyo iba izi igihe iza ibizamurira ko ino vision ya jazz kwanza mbere nago nakundaga jazz oya nago nakundaga jazz rwose ko numvaga ni ibintu bikomeye ni ibintu ntazi ni ibintu nasobanukiwe cyane ariko umunsi umwe nandimo kwibaza ese imana natangiye gukorera kera natangiye gufatikana n'abahanzi benshi ariko nange ndashaka
gukora ikintu kiri special nico giye imana yampaye vision yo gukora gospel jazz yo gospel jazz nago yaje kubera ko nkunda music ariko ni imana yanshizemo yavuga ngo ukore ikintu kiri special ko nasabye imana gukora ikintu kiri special imana iza kunganiza irambira kora gospel jazz rero none imana niyo yakuganije ya imana niyo yabimbwiye mu matwi gospel jazz kuko urebye musinzi urebye mu style ya music izwi gospel jazz nago iri kuvuga gospel jazz nago biri mu style azwi hari wenda hari ma pop jazz hari ma style menshi avuze jazz hari gypsy jazz hari azandi ma style nago ndi kwibuka neza amazina ye hari smooth jazz ariko kuvuga gospel jazz ni ibintu biri étrange cyane ni ibintu abantu batamenyereye cyane none imana inshira imvugiramo ngo uvuga kora ikintu cya gospel jazz ko jazz ni music ikomeye cyane ni music y'abahanga none imana nayo ikeneye ibintu by'ubuhanga imana nayo ikeneye ibintu byiza ikeneye injyana zose slow rumba gisirimba yose birahimbaza imana jazz nayo imana irayikeneye So wenda reka ubanze uririmbe kuko ahanini iki kiganiro cyacu nyine kiba kigizwe no kuririmba kuko no guhimbaza Imana uhimbaze icurangira unayiririmbira hanyuma turagaruka wenda tuvuga ku ntego zimwe na zimwe ufite muri uyu muziki n'indi mishinga ufite so ibindi uzajya ugenda ubibabwira buhoro buhoro ariko uyu munsi wa none turibanda kuri Vomiria nk'indirimbo ugiye gutangira gukorera promotion wenda no ku insengero zahagaze ariko ugiye kujya uyikorera promotion n'ahangaha uri kuyikorera promotion abantu barayibona uzakomeza kandi ushobora no kujya uza ukabanza ukayiririmba mu rwego rwo kugira ngo abantu bagumye bayumve ya so reka rero tuguhakanya uririmbe turagaruka mu kanya rafiki yangu nalia sana wajiulize utafanya nini kushoto kuumu umekosa njia kutembea hata kuketu umeshindwa ukieleza shida zako kwa wenzako wanakuteta ukimpigia simu aliyekuahidi ikawa haipite unashindwa ufanye nini shida zinakupita mafikiri vumilia mwenzangu nakwambia vumilia utapata jibu usibabaishwe na mateso ya dunia umuombe Mungu akusaidie hata kama watu wangekuita wewe mkosefu ziba masikio yako wewe utumike tu hakuna anayezaliwa na kuanza kutembea hakuna anayepanda na kuanza kuvuna ndugu yangu nakushauri usivunjike moyo yote unayopitia Mungu anaiona ndugu yangu nakushauri usikate tamaa yote unayopitia Mungu anaiona pata jibu usibabaishwe na mateso ya dunia umuombe Mungu akusaidie usiku inaendelea sana mchana ni karibu
utacheka. Utacheka. Usiku inaendelea sana. Mchana ni karibu. Utacheka. Utacheka. Usiku inaendelea sana. Mchana ni karibu. Utacheka. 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 Supporter l'amour se réjouit de la vérité. Si tu ne me pardonnes pas et Dieu ne te pardonnera pas. 70 fois, 70 fois, Seigneur Jésus nous l'a dit, pourtant nous nous déchirons entre nous. 70 fois, 70 fois, l'acte de pardon est possible. Nous devons nous pardonner et embrassons-nous. Sur le pardon que toi aussi tu as rejeté. Sur le pardon que Jésus a apporté. Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre côté. L'amour permet de tout supporter. L'amour se réjouit de la vérité. Si tu ne me pardonnes pas, et Dieu ne te pardonnera pas. 70 fois, 70 fois, Seigneur Jésus nous l'a dit, pourtant nous nous déchirons entre nous. 70 fois, 70 fois, l'acte de pardon est possible.
nous devons nous pardonner, embrassons-nous. Yes, reka tugaruke rero mu kiganiro cyacu, ikiganiro cy'umuziki no guhimbaza Imana, aho Cubaka yaramaze kuturimba indirimbo nyine, indirimbo ebyiri, ari buze no kongera kuturirimbira izindi, ari buze kuturirimbira, tujya gusoza ikiganiro. Cubaka, yes, tugarutse rero ku bijyanye n'umuziki wawe. Uyu munsi wa none, wabwira iki abakunzi b'umuziki wa gospel? Cyane cyane Cubaka abahishi iki? Cubaka bafite iki mu rugendo rwo guhimbaza Imana ndetse n'umuziki? Ya kintu nababwira nuko dukomeze duhimbaza Imana mu bihangano byacu, tubikunde kuko nta undi muntu wabikunda kuturusha, tubikunde cyane kandi tubikundishe abantu, tubikundishe amahanga, dushire courage nyinshi kandi ndabizi yuko Imana izadushigikira nitushyiramo courage. Ya yes Cubaka, hanyuma wenda dusa nk'abasoza tugera ku musozo, gahunda ufite mu buhanzi bwawe, gahunda ufite nyuma yo gusubiramo Vumilia, so ufite ibindi bihangano bindi ugiye gukora, n'izihe gahunda ziri imbere wenda mu gihe n'insengero zaba zifunguwe, abantu bari kwitabira amakonse n'ibitaramo, n'iki gahunda ufite muri iki gihe n'izihe? Ya mfite gahunda yo gukora indirimbo nshyashya déjà il est mon studio dit qui quoi là le studio à Nicolas quand il a sorti vous monsieur Tarambiranye qu'on est dirimbo il a vuga tumika kora ya il a vuga message ikangura abantu gukora ya niyo icyo kintu ndimo gutegura munsi ya vuba, ariko kandi hari album ndimo gukora ni album ya jazz. Imana angiri ubunonzi mu kwitunganya garo muri studio umunsi izarangiriza bageraho, especially izabari album iyo we na acoustic na percussion niyo bintu biyoboye cyane iyo album. Yeah. Okay. Chuba. Pourquoi aurais-tu peur de ton père? Car mes bras sont grands ouverts, je suis là, viens en moi. Pourquoi aurais-tu peur de ton père? Car mes bras sont grands ouverts, je suis là, oui je vois le larme dans tes yeux, je comprends ta douleur et j'entends le cri de ton cœur, mon enfant, mon amour te consolera car je t'aime infiniment. Alors mets ta confiance en moi, car tout ce que je dis est vrai. Je ne t'abandonnerai jamais.
Alors mets ta confiance en moi, car tout ce que je dis est vrai. Et je ne t'abandonnerai jamais. J'ai un tour, bien pas. Je te prendrai dans mes bras. J'ai un tour, bien pas. Je te prendrai dans mes bras. Je te relèverai. Je relèverai, je te relèverai, je te Voici l'époux revient, il appelle en nous disant: mon enfant, tu es choisi pour un temps comme celui-ci. Suivre, laissant tout derrière moi, je porterai ma croix, et si je dois mourir, en toi j'aurai la vie. Ô Seigneur, voilà mon cri, je choisis de te suivre, laissant tout derrière moi, je porterai ma croix. Et si je dois mourir, en toi j'aurai la vie. Ô Seigneur, voilà mon cri.
Nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi. Nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi. Nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi, nos yeux sont fixés sur toi. Urakoze cyane wenda reka duse nk'abasoza soza ikiganiro twizera kuzagaruka wenda n'izo ndirimbo abantu bazagenda bazumva bumvishe Vumilia niyo yindi nayo nisoko bazayumva ndetse Vumilia wenda turaza gushaka kubyo twayibashyira no kuri YouTube babashe kuyibonaho mu buryo bworoshye so cuba kandi ndumva rero twasoza yego murakoze cyane mukoze mudusengere mutube hafi mudushigikire kugira ngo tugere kure kugira ngo ijambo ry'Imana rigere kure ku bantu benshi ku isi yose. Merci beaucoup. Ibihe byiza cyane. Mbaze kugira ibihe byiza rero, nari kumwe nanjye Meke Kayiranga.